twebwe ikibazo cyo dufite aha ngaha muri uru ruganda rwapfunda nuko dukorera amafaranga y'inyica ndikize aba ni bamwe mu bakozi basanzwe bakora mu ruganda rw'icyayi rwa mfunda aho mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri bakoze igisa n'imyigaragambyo aho bavuga ko ngo barambiwe guhembwa umushahara w'intica n'ikize ngo uyu mushahara nawo ukaba utabonekera ku gihe aba bakozi bavuga ko guhera mu mwaka w'2024 kugeza amagingo naya bahembwa amafaranga 100,000 ngariko nabwo kuyabona akaba ari ukwihanduza icumi ikibazo dufite nu cyatumije duhagarara hano twese nuko dufite ikibazo cy'umushahara mukeya udahuje n'igihe tukaba twifuza yuko baduhereza umushahara natwe tukagira umushahara ngabandi murakoze duhembwa 100,000 ku munsi dukorera 100,000 nayo bakayakata ntabwo tugera akiri 100,000 atigerari 800 mituweli nde bayitwishurira ukibaza niba uzahembwa 15,000 ugakuramo na mituweli ukibaza icyo uzajya ukabona n'inzara yo kwica ufite n'abantu 10 uyu munsi ni ukuvuga ngo akazi kahagaze kuko twageze hano turavuga ati abayobozi ba hano mu kigo tubabwira ikibazo bakavuga ngo twende twovugana n'umuzungu ahubwo bakavuga ngo mu mitwe yacu ngo ni zero ngo ndabwenge tugira ubwo tukavuga ati none ko ndabwenge tugira si none twabigenza gute wajya guhembwa ugashaka icyo uhembwa ukabona uhembwe nk'ibihumbi 10 ibihumbi 15 wabyutse mu gitondo ahangaha dutangira akazi saa 11 za mu gitondo abadusimbuye bagataha saa 4 za nijoro ugasanga wajya guhembwa ku kwezi ngo uhembwe ibihumbi 15 ugashaka ikintu cyurabiguramo ku isoko wagera ku isoko n'ibyo uguzemo ukabona ndana icyo bimariye urugo rwawe ahubwo n'abantu bakajya baravuga ati ariko si buriya mundu arakoraga ndakora ganira rwose mukatubwirira ushinzwe umurimo ko twarenganye ko twahuye n'akarengana ahangaha mu ruganda rwapfunda ubundi nibura tukareba ko twabona umushahara nibura twumva kuri radio ngo iyo amezi atatu arangiye atandatu umuntu avuye muri resi ahasigaye bagahita bamuha kontra none imyaka 10 ni ingahe nta kontra icyo ni ikibazo kabisa duhuriyeho twese bimaze kuba indengakamere nta kintu dufite mbese ibyibura umuyedi hano ari gukorera 3,000 bakaduseka abantu bakora mu ruganda ubu ni umushahara mukorera 3 bakabona ubwo ubukene bwaratwishe nta kintu tukigira kubera umushahara wacu ntuguze n'indazi ku muhanda 1,000 umuyedi ukorera 3 natwe byibuze nibaduhe 3 nk'ibyo hanze natwe wenda twaba abantu nk'abandi naho ubundi ubushomeri bwaratwishe faranga dukorera ugereranyije n'ibiciro biri ku masoko ni amafaranga make cyane tukaba dusaba ubuyobozi bwa Funda Tea Company hamwe n'izindi nzego zibishinzwe ko baduha umushahara ujyanye n'ibiciro biri ku masoko ndetse n'amasezerano twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'uru ruganda buvuga kuri kino kibazo cy'abakozi bahagaritse imirimo bari basanzwe bakora umunsi ku wundi ariko ubuyobozi bw'uru ruganda mu gasuzuguro kenshi buterera agati mu ryinyo bwanga kugira icyo budutangariza kuri iki kibazo mu gihe aba bakozi bari bacyandagaye banze kwinjira mu mirimo yabo umuyobozi w'aka karere ka Rubavu Bwana Habyarimana Gilbert ari kumwe n'abandi bayobozi batandukanye bahise bahasesekara bahihumure bano bakozi ndetse banatangaza ko mu gihe kitarenze ukwezi kumwe kino kibazo kiraba cyamaze gushyirwaho iherezo icyo rero twaganiriye n'impande zombi icyavuyemo ni uko abakozi basubiye mu kazi ariko n'umukoresha akemera kujya gusuzuma ibibazo bamugejejeho twahanye rero igihe kitari icya kera igihe cy'ukwezi bakabisesengura ndetse hakaba no kwicarana ibi bibazo by'aba bakozi bimaze imyaka 17 bakaba bavuga ko ngo bagerageje kuzajya babigeza ku buyobozi butandukanye ariko bugaterera agati mu ryinyo cyangwa se bugakingirira ikibaba ubuyobozi bw'uru ruganda ariyo mpamvu basaba ko kuno kwezi gutanzwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu byazubahirizwa ngo bitaba ibyo bagahitamo guhagarika akazi kabo bakiyambaza iy'ubutabera BTN TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda Ndindahiro Valensi papi.
Ashize iminsi mike mu kigo cy'akoreje de Peter Palude giherereye mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo hagaragaye amashusho y'abanyeshuri biga muri icyo kigo cy'akoreje de Peter Palude y'urukoze soni benshi ku mbuga zitandukanye ndetse n'abanyarwanda muri rusange ibababajwe n'aya mashusho yagiye yacicikana ku mbuga nkoranyambaga y'aba banyeshuri. BTN TV yongeye gusubira mu kigo cy'akoreje de Peter aho yagane na bamwe mu banyeshuri ngo batubwire uko bakiri ibyabaye mu kigo cyabo. Bamwe mu banyeshuri bagane na BTN TV bavuga ko ngamashusho yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga yiyambitse ikigo cyabo surita nziza bavuga ko kandi ngimyitware yagaragaye kuri bagenzi babo yababaje kibazo twagize na mu video amazi iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ikintu cy'ambere cyatubabaje ni uburyo byambitse ikigo cyacu isura itari nziza, ariko ikintu ikindi kintu cyamitubabaje cyane ni umuntu wabifashe abihuza n'indi n'ikindi kibazo cyari cyabaye mu kigo kandi ntahantu byari bihuriye. Ko ntabwo twatekerezaga yuko biriya byabaho kuri rura rugero kugeza aho isi yose nduswa ari isi yose ishobora kuba ituzi nk'abantu nka discipline, ariko twebwe ntabwo ariko tumeze. Byaratubabaje cyane, ariko nanone dushimira yuko ubuyobozi bwacu bumaze kubimenya, ntabwo bwacecetse ngo burekere aho ngaho, ahubwo bwakomeje gukurikirana abo banyeshuri bakoze ibyo bintu. Abo banyeshuri banafatiwe ibihano biba ngombwa yuko bakurwa muri twebwe, kuko tugikeneye kubaka ikigo cyacu kigakomeza kumera neza. Twebwe ubuyobozi bw'ishuri cyo twabasaba nuko buriya burangare bwabayeho butazongera kubaho, bakita ku bana cyane, bakamenya abana uko bimeze kugira ngo ababyeyi bacu batazabatakariza icyizere cyo kuba barabahaye abana ngo babaye ijisho cyane. Na nubwo navuga yuko abanyeshuri babananiye cyane kubera ko ntabwo abana bose bakitwara kimwe bitazongera kubaho, kuko dufite ubuyobozi bwiza kandi bushoboye nubwo byari bisanzwe nuko banashoboye, kuko ikibazo cyabayeho cyavuye mu banyeshuri. So tuzirikana ko cyangwa se dutekereza ko abo banyeshuri bashobora kuba bafite n'abandi bantu wenda hanze babakoresha natwe bisa nk'aho byatugwiririye, ahubwo ubutumwa nabaha ni ukwihangana kandi bakumva ko ibyabaye bitazongera, kandi ari imyitwarire y'abanyeshuri babi. Kandi tutitaye wenda ku munyeshuri, hari igihe umwana ahabwa uburezi bubi bigatuma anakura nabi. Tukaba dutekereza ko ari nabyo byanatumye bakora biriya, kuko ntabwo ikigo cyaba kiguha uburezi hafi imyaka itatu nurangiza ukitire kuri. Abanyeshuri basaba bagenzi babo gukomeza kugira imyitwarire myiza, kuko ngo baje kwiga bataje kwishimisha. Bashimira ubuyobozi bw'ikigo cyabo ko butarekeye aho, ahubwo bakurikiranye aba banyeshuri bakoze amakosa maze barabahana. Bakomeza bavuga ko ngo ibyabaye babikuyemo isomo rikomeye, yuko ngo bakwiye kwirinda badakwiye kwiyandagaza. Basaba kandi ubuyobozi bw'ishuri ngo ku burangare bwabayeho utazongera kuba bakita ku bana, ngo kugira ngo ababyeyi batazabatakariza icyizere. Abanyeshuri batanga ubutumwa kuri bagenzi babo mu kwihesha agaciro. Umwana aho abanyeshuri bagenzi banjye nuko bakwiye kwihesha agaciro, kuko kwihesha agaciro nicyo cya mbere nacyo gikwiriye kugira ngo ejo n'ejo bundi nibasohoka bajye hanze nabo hanze bazabagirira icyizere, kandi dukomeze gusigasira ubuzima bwacu kuko ari agaciro kuri twebwe. Byaduhayemo isomo rikomeye cyane, si natwe twenyine n'abayobozi bacu bagizemo isomo ryo gukurikirana abanyeshuri, kuko nk'ababyeyi babahaye abana kugira ngo babongerere uburere bababe hafi mu gihe bo badahari. Ibyo rero byaduhaye isomo yuko dukwiye kwirinda, tudakwiye kwiyandagaza uko twiboneye. Biriya bibaho ku bigo byose, kuko abantu igihumbi nyine tuba dufite imico igiye itandukanye n'imyitwarire igiye itandukanye. Ikintu mbasaba ni ukwirinda kwiyandagaza ndetse no kwiyandarika, kuko biriya nubwo turebera ku kigo gusa ariko n'uwabikoze nawe yariyandaritse yiyambuye. Icyo ni ukuvuga ngo abana baba muri ghetto no ngiye kubihamya naba mbeshye. Bayubaha Adeline ni umunyeshuri wigeze gukwitwa n'umwe mu bayobozi b'ishuri, avuga ko ngo nawe yamaze koroherwa kandi nawe ngo yaje gukomeza amasomo ye. Akomeza avuga ko ngo amashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga n'ahahuriye n'ibyamubayeho, asaba ko umuyobozi ngo amukubise aramutse agarutse mu nshingano ze yagaruka yarikosoye bakabisanisha n'uko biriya byari byabaye. Gusa ntaho bihoreye, nibagerageze twongere tumere nka Parude twihe agaciro nk'uko byari bimeze, ubundi nta kindi kigo kidusaba nabo bongera imbaraga mu buriri ko batuza bakumva ko aho abana babo bari amahoro nta kibazo. Naho ubundi Parude iracyari Parude kandi biri gukunda uko byari bimeze, bari kongera mu sinzi byaterwa nawe gusa
nanone mba numva bibaye byiza kwasoje nabirenze yaba nabaretse cyangwa mu kugaruka ko yazagaruka ari cyo yikosoje kwagira umukiza biyaso hagarara ababyeyi barera muri iki kigo cya College de Betere avuga ko ngo ibyo abana bakoze ari urukoza soni kandi ngo nk'ababyeyi bababajwe n'imyitwarire itari myiza aba bana bagaragaje akomeza avuga ko kandi ngo ntacyo bizahungabanya ku myigire y'abana basigaye asaba ababyeyi kandi kuganiriza abana babo kugira ngo bagire imyitwarire myiza mu by'ukuri byaratubabaje kuko byagaragaye ko abana gutegura izo video baziteguye ku ruhare rwabo ubuyobozi bw'ishuri butabizi abarimu barahari barakora abana barahari barakora ntabwo ibyo byaduhungabanya cyangwa se ngo bidutere ubwoba tugomba gukomeza guteza imbere ireme ry'uburezi umuyobozi wa College de Betere Palude ingabo ya Yesu Jacques agana na BTN TV nawe yemeza ko ibyawe mu kigo cya College de Betere byababaje kubona abana bishura mu bikorwa by'ukoza soni avuga ko kandi abanyeshuri bakoze ibikorwa by'ukoza soni basezerewe avuga ko kandi nk'ishuri ngo batashyigikira ibikorwa nka biriya agasaba abanyeshuri kwirinda kwishura mu bikorwa bitabafitiye akamaro kuko ngo byangiza ubuzima bwabo nk'ababyeyi cyangwa abarezi byaratubabaje kubona abana bishora mu bikorwa biriya by'urukoza soni abo nabo bamwe bagiye bahanwa ku rwego rw'ishuri kuko bamwe barasezerewe ikosa iyo rikozwe umwana arahanwa dufatanyije n'ababyeyi kandi bamwe baranagororoka rero icyo nabwira ababyeyi ni uko badakwiye gutakaza icyizere ahubwo biriya bita social media zabigizemo uruhare kandi nakomeje nkubwira yuko social media ntabwo ubundi hana ahubwo ishyira umuntu ku karubanda hashize iminsi mike ku mbuga nkoranyambaga hagaragara amashusho y'urukoza soni y'abanyeshuri bo muri College de Betere Palude ubuyobozi bwa College de Betere bwijeje itangazamakuru k'ibyabaye bitazongera kuba muri College de Betere Palude iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.